Sha Marise, umva nkubwire, ndagira ngo ngire inama. Umva ndagira ngo ngire inama, nka musaza wanjye kuva kera naherengisha inama, mfite ikibazo kinkomereye, ariko banza umbwire niba ibi bintu ngiye kukubwira nta wundi muntu uzigera ubibwira. Nkwizere, umva nsezeranya niba ziriya nshuti zawe nta n'umwe uzigera ugira rino banga, kuko ibi mbikubwiye nk'umuntu nizera, ikindi waherekeye ugira inama. Rero banza umbwire niba nta wundi muntu uzabibwira, kuko bigiye hanze umva twaba dusebye. Ok, mu minsi ishize rero njye n'umugabo wanjye twapanze imitwe, urumva, dushaka uburyo ndyamana na bosi we. Yego, uriya mu bosi we rwose uriya mukuru, apana manager, yego, kugira ngo tumukuremo amafaranga. Ariko umva nkubwire Marise, kuva narongorwa n'uriya mugabo n'uriya mu bosi we, wagira ngo yaranduse, wagira ngo neza neza yampaye uburozi. Umva nsigaye mwiyumvamo, nsigaye mukunda, sinzi uburyo nabikubwira, ku buryo niyo hashize iminsi ibiri tutaryamanye, mba numva mu mutwe wanjye ibintu byose bitameze neza. Umva nsigaye mwiyumvamo, hahandi niyo turaye tutavuganye, no gusinzira nsinzira nabi pe. Umva niba yarandunguye mburuzi, nimba yarakoresheje ibikimana, umva nsigaye mukunda, wo gukingira iriya nda njyewe ahubwo naratunguwe, urumva Marise, njyebura nari nzi yuko nk'abagabo bafite inda nini batabasha kurongora, urabona uriya mu bosi we nawe afite uruda rugize hano, ariko umva nkubwire, barabeshye, barabeshye pe. Njye nari nzi yuko batabasha kurongora, hari ariyo mpamvu abagore babo baba baca inyuma, ariko umva nkubwire, barabeshya, uriya mukire yarandongoye. Umva ndaryoherwa byikubye ibyo umugabo wanjye yankoreraga, nta n'ibyo kuvuga ngo afite wenda nk'inkoresho ngo n'iningiriti y'umugabo wanjye, oya ntabwo ari ko bimeze. Umugabo wanjye nta n'aho bahuriye, umugabo wanjye afite nini kumurusha, ariko umva nkubwire, kurongora ni mu mutwe, kurongora ni tekinike, ntabwo bisaba ngo umuntu afite ikintu kinini, ntabwo bisaba ngo umuntu ngo ni umusore yarateruye, oya, kuko uriya mugabo ibintu yankoreraga ni ibintu biri sipo, barabikubwiye wakumirwa. Yarandongoye ndaryoherwa, bino byo kuvuga ngo umuntu ufite ngo akantu gato, njye nyina mubona gutya gikuramo imyenda, nkabona uruda, nkabona agapipi afite, ese mvuga uti uyu nguyu we ni sawa nyine, urumva, kuko nari ngiye kuryamana nawe ntamukunda, ari amafaranga gusa dushaka, urumva ntabwo nashakaga umuntu ngora. Ariko umva mubwire Marise, uriya mugabo yankoreye utuntu tw'udukoryo, mana njyawumva nk'umusazi, ndarangiza ndongera ndarangiza ndongera ndiyongeza ku ituriye imwe cyo kuzahantu nabonye batandukaniye, abantu babyibushye bananirwa vuba, uriya mukire yarangije iya mbere ntiyakora iya kabiri, iya kabiri ubwo n'ejo, ariko iya mbere ye niba urimara umwanya. Yego, icyo nicyo nabonye atandukaniyeho n'umugabo wanjye, kuko umugabo wanjye we n'iya kabiri yayikora n'iya gatatu arayikora. Ariko nyine Marise, ikibazo mfite cyatumye muhamagara ngo uze tuganirire hano twenyine, mana ntabwo byarangiriye aho, kubaka byarananiye, kuko umugabo wanjye yambwiye uti mugore wanjye ndagushaka, nkeneye ko dutera akabariro nk'umugabo n'umugore, mba numva ntabishaka, niyo ngerageje kumuha nkishishisha, mba numye hahandi, mba numva nta santima, mana Marise, ntabwo ari ibyo gusa, ubundi wowe kangutangire isitori yose ubundi uko yatangiye, oya uriya mugabo w'umukire nta kindi kintu gishya rwose yankoreye, njyewe naramwishimiye ubundi ubyo abikora gusa. Bwa mbere njya kuryamana n'uriya mu bosi w'umugabo wanjye, ni umugabo wanjye nyirizina wazanye igitekerezo, kuko yabonaga inzu yacu igiye gutezwa cyamunara. Yego, nyine urabizi njya gushakana n'uriya mugabo wanjye, buri wese yari afite umwana we ku ruhande, nari mfite umwana wanjye nabyaye nkiga, nawe yari afite undi mwana ku ruhande, ubwo duhisemo twe ntabwo turabyarana nyine urabizi, duhisemo kubana twumvikana yuko buri wese azazana umwana we, nanjye nkazana uwanjye, tukabanganyisha tukabana neza, abana bagakura nyine bumva ko umwe nka mukuru wundi, nuko twabanye turasezerana, urabizi nta mariage yo mu rusengero twakoze, ariko twarasezeranye.
ubwo rero umwana we w'umuhungu yaje kurwara impyiko, byo ntago nigeze mbikubwira ntabyo se. Yego, yaje kurwara impyiko iwana, umwana araremba araremba bikomeye, turamuvuza ariko baza kumuha transfer yo kujya kubagwa hehe mu Buhinde. Urumva ibyo bintu byasabaga amafaranga menshi pe. Twateranyije ayo mfite nayo umugabo afite, tubona nta n'icya kabiri ntiyanatwambutse. Ikintu umugabo wanjye yakoze kuko yabonaga umwana we neza neza agenda gupfa, twaravuze uti reka tuguze bosi we uwo mukire twasambanye. Ayagujije bosi we, bosi we ntago yayamuhaye, aramubwiye ati amafaranga ni menshi ntago byakunda pe. Bosi we arayamwima, nyine ari ukuntu umukire nawe aba afite imibare ye akabona bitavamo. Ubwo ikintu cyabaye, twagiye kwaka inguzanyo hehe muri banki, twatse amafaranga menshi pe, nawe urabyumva, kugira ngo umwana bazamubage barebe impyiko y'ikibazo ifite bayibage, mva yewe n'ibintu birebire byatwatse amafaranga menshi. Ubwo umugabo wanjye yaragiye, ntabwo ndi kukubwira umubare wayo kuko wakikanga. Umugabo yaragiye yaka inguzanyo, yumvaga nta kibazo afite cyo kuzishyura kuko yari afite akazi kamuhemba neza. Kuri umugabo wanjye ahembwa amafaranga menshi pe. Ndetse ugira ngo umugabo wanjye abuze 700 cya 800 ahoraho buri kwezi. Buri kwezi rwose, nanjye iyo nkuye mu butayeri bwanjye tugateranya nta kibazo twari dufite. Noneho ubwo umugabo wanjye aragenda yaka inguzanyo, noneho bajya kuvuza umwana hanze, niwe bajyanye. Umwana aragenda baramuvura, bamara y'ukwezi, nyuma umwana aza koroherwa baragaruka. Kugeza ubu noneho umwana rwose ameze neza, yarakize, ariko kwishyura inguzanyo byabaye ikibazo kubera yuko ku kazi kabo sinzi ibibazo byabayemo, bamwe banyereza imishahara, banyereza imitungo, nyine bamwe mu bafatanyabikorwa b'umubosi we. Bose wabonye agiye guhomba agabanya iki imishahara y'abakozi. Umugabo wanjye wabamukubise kuri katerisi, kandi yaratse inguzanyo nyinshi, azi ko nibura azajya yishyura 500 buri kwezi, bamukubita kuri 400. Ubwo bamaze kumukubita kuri 400 kwishyura, nyine turongera tunegosiya no kuri banki, baratworohereza dutangira kujya twishyura. Umugabo wanjye arishyura arishyura, gusa kubera hazagamo no kurya nyine biragorana pe, biragorana amafaranga kuyishyura biragorana. Gusa umugabo arakomeza arahanyanyaza, kurya dutangira kujya turya rimwe, tukarya uburyo bw'amafuti kugira ngo umugabo abone uko yakwishyura. Yaragerageje pe, yaragerageje, ubu nta mwenda n'umwe wamubonana, yaretse kugura umwenda, areka kugura ishati, areka kugura isogisi. Bamwishyura ajya kuri banki, bamwishyura ajya kuri banki, njye duke nkuye mu butayeri akaba ari two turira. Bageze aho babona rero uburyo ari kwishyura bizatinda pe, ntabwo bizavamo neza. Nuko kuko byari bimaze igihe bitagenda neza, bapanga uburyo bateza inzu yacu cyamunara. Umugabo wanjye rero arahangayika aravuga uti Mana, ngiye kujya mu bukode, inzu yanjye bayigurishe, inzu yanjye bayigurishe, babaha ubufaranga bw'amafuti usange nta na miliyoni 2 dusaguye. Umugabo wanjye nibwo yansabye kuryamana na bosi we, urumva. Umugabo wanjye ndabyibuka bwa mbere ahimbwira hari mu gitondo, tubyibutse tumaze no kwikorera ibintu ye tumeze neza. Mbyibutse ngiye koga, umugabo wanjye arambwira ati se mugore we wabaye uretse ko nshaka yuko tuganiraho gato. Ndamubwira nta kibazo umugabo wanjye, muteze amatwi. Umugabo wanjye arambwira uti ndabona ibintu bigeze ahakomeye, nawe urabibona, ese nta kuntu wareka tukarwanya kino kintu, tukareka gusebera hano ku musozi twirirwa twirukanka n'ubumatera n'ubutebe n'ibiki? Ndavuga se tubigenze dute ko nta bundi buryo? Umugabo wanjye arambwira uti sheri, bosi wanjye ni umukire pe, ni umukire cyane, afite imitungo, afite amazu hanze muri Canada, afite, ambwira ibintu afite byose. Arambwira uti bosi wacu kindi akunda abagore ku rwego rwo hejuru. Arambwira uti bosi wacu nta mugore afite, umugore we yitabye Imana kuva icyo gihe ntiyigeze ashaka undi mugore, ariko aryamana n'abagore benshi batandukanye kandi akabaha amafaranga menshi, utari n'uwaherukiye kubakira inzu. Arambwira uti sheri, ko uri umugore mwiza kubizi, ko witayeho, wasa neza muri no karitsiye, nta n'umugore wakuruta, waretse tugakina ino mitwe ukaryamana na bosi mugahura mukamenyana,
ukajya umukuramo amafaranga. Umugabo yarabimbwiye ngira ngo ndi kurota. Ntabanza ndatuza ndamubwira uvuze, arambwira ati nta bundi buryo. Nanjye hari uburyo nabona umugore nkuramo amafaranga nabikora. Ariko ntawe, ariko ndabizi ko wowe uryamanye na boss. N'uburyo uteye noneho uburyo akunda abagore ngo bananutse cyane. Yarambwiye ngo boss wakunda abagore bananutse ngo kuko abyibushye. Arambwira uti wamukuramo amafaranga menshi, boss we ntabwo yaranze. Narabyanze ngira umugabo ntabwo ibyo nabikora. Urya ngiye kuguca inyuma kugira ngo tubone amafaranga koko. Ngiye kujya nsambana na boss wawe. Ndamubwira si icyubahiro cyawe kizaba kiri hehe. Ndyamana na boss wawe. Ejo nkongera nkaryamana nawe. Narabyanze. Mugabo arambwira uti nta kundi, numvaga ariyo ishu yonyine isigaye, ubwo wumva bitakunda nta kundi, reka inzu bazayiteze cyamunara, ubwo tuzabaho uko Imana ibishaka. Ibyo birarangira tubyemeranwa gutyo. Nimugoroba tugiye kuryama, umugabo arongera ambwira ibyo bintu. Arambwira uti sesheri, kuba ubikoreye umuryango wawe, kuki wumva ko kuryamana n'umuntu kujya guha amafaranga ari ibintu bigayitse cyane? Uti nibiba ariko nta bundi buryo. Ubwo yakomeje kubimpatiriza, nanjye mbitekerezaho. Nitonze ku giti cyanjye nta pressure, ndavuga uti wa mugani ntacyo agiye gukuraho, reka mbikore turebe ko byadufashe. Umugabo ariko ndamubwira uti ntabwo njye nzaryamana n'uyu mugabo inshuro zirenze zingahe, nzaryamana nawe rimwe nibidakunda ko ampa amafaranga afatika, ubwo ayazama nayo bizaba birangiye. Shira arambwira uti cyangwa akamwereka ibintu dukora. Umugabo wanjye arambwira uti reka dupange, uriya mukire azaze hano mu rugo muryamane, iryo rimwe ryonyine, twigire nk'aho ntari mbizi, nze mbagweho. Nanabatize telefone iri kubafata amashusho, nze mbagweho, nitonganye bya hatari, mvuga uti nashyize kamera hano wa mugore kuko ntakwizeraga, none birangiye mfashe amashusho uryamanye na boss wanjye. Utaye amashusho ndayashyira hanze, uyu mukire natanyishyura kubwo kundongorera umugore. Ibyo ndavuga uti ibyo reka tuzabigerageza, ariko numva biragoye, numva ni imitwe nyine y'ubwesikuru, ariko turavuga uti rikaba ari uko tuzapanga. Nyuma nyine urumva narabyemeye. Ubwo tumaje kubyemera sharavuga uti ubwo ngiye uzahita nsinyara, umugabo murimo murabikora ku buryo nzasanga mucyambaye ubusa, uburyo nzaba mfite ibimenyetso bigaragaza ko mwaryamanye. Uti ninza, umugabo mubwira uti nutampa amafaranga ya naye ndagushyira hanze, ku buryo tuzamwaka amafaranga menshi tukareba ko twagabanya iri deni niba duteze cyamunara. Twarabipanze, arambwiye turiya mugabo ni umugabo ukunda ibyubahiro cyane, azemera yaduhe kandi ni umukire arayafite. Ubwo ikintu twapanze, sheri yarambwiye uti ngiye kuguha nimero ze, uze kumwandikira kuri WhatsApp umubaze niba ndi ku kazi, umubwire uti ko wambuze mu rugo naba ndi ku kazi, uti ko wambuze kuri telefone naba ndi ku kazi, urebe ibyo arakubwira, we ndabizi neza araza kukwiteretera. Umugabo wanjye ananyiyekera ifoto nziza igaragaza shepu yanjye, nshyira kuri profile, nuko umugabo ampa nimero za bose. Urumva Marise, Mani, hari igihe uca umugabo wawe inyuma wumva ari ibintu byoroshye, ariko wagera hanze sha kuhava bikagorana. Nibyo byambayeho. Nuko byagenze rero, hashize iminsi ibiri nibwo nandikiye boss we kuri WhatsApp, namwandikira ndamubwira mwiriwe, nsanga ari na online neza birahurirana. Ndamubaza uti ko umugabo wanjye namubuze kuri telefone kandi nari mukeneye byihutirwa, yaba yaje gukora? Umukire niko kumbaza uti umugabo wawe ni uwuhe? Ndamubwira uyu n'uyu. Nge ngo yaje gukora, reka ndebe ko namubona muri biro muguye muvugane. Nuko boss we yagiye muri biro aramubwira uti umugore wawe aragushaka. Nitwe nyine tuba turayikoze, boss we tuba turamenyanye. Bwarije nta kindi kintu ndongera kuvugana na boss we. Bigize nimugoroba nka saa 10:00 mbona boss we aranyandikiye. Uti ariko nabonye uri mwiza cyane, uti sinjye byakunda ko tumenyana. Boss aratangira arantereta. Arambaza wampaye andi mafoto yo nkakureba neza, muha amafoto pe, arubumu yose ndaterura ndamwoherereza. Umugabo uti wa mugore we uri mwiza biteye ubwoba pe, uti ntabwo ukwiriye uriya mugabo. Umugabo aratangira arantereta. Nanjye ubwo uko nari nzi ikingenza ewana,
nari noroshye. Twarakomeje turateretana birangira umugabo ansabye ko twahura. Ndamubwiye se twahurira hehe? Arambwira ati twahurira kuri hoteli. Namubaza uti banza umbwire amafaranga utanga numve niba yatuma nca umugabo wanjye inyuma. Yarambwiye uti amafaranga uri bunce yose ndayaguha. Nuko yambwiye. Nanjye kugira ngo testinge kuko umugabo wanjye yarambwiye ko bose wari umukire naramwandikiye uti kugira ngo turarane ijoro ryose urampa miliyoni ebyiri. Umugabo aba aratangaye nyine mu dusitika two gutangana. Arambwira uti se ko nciye amafaranga menshi ubutaka uhe mwihariko. Utayo mafaranga ni menshi pe. Nanjye nahise mwiryaho nyine nk'umuntu watanje. Ndamubwira toki niba wumva ari menshi nta kundi kureka tubyihorere. Ntago naryamana n'umuntu nca umugabo wanjye inyuma munsi y'ayo mafaranga. Umukire uti hoya uretse kwivumbura nta kibazo ayo si menshi cyane nanayarenza wanshimishije. Urumva? Nuko umugabo tuhari ryari? Ndamubwira uti njye n'ejo ndahari kuko nkeneye amafaranga cyane. Nuko nako nakarengejeho. Bose we turatangira turateretana. Arangije arambwira uti ejo aya masaha n'aya tuzahurire kuri hoteli iyi n'iyi. Cyane ko twavuganaga ari kuwa gatanu uretse ari kuwa gatandatu. Kandi kuwa gatandatu ntakora n'umugabo wanjye bose ntibakora. Kampani yabo ntago ikora. Ok, kuwa gatandatu naramubwiye uti rero njyewe ntinya kujya muri hoteli. Ahubwo ejo wazaza mu rugo kubera yuko ejo umugabo wanjye afite urugendo. Niyo mpamvu nari ndimo kumuhamagara. Yari byo nashakaga kumubaza kuri urwo rugendo. Arazinduka agenda. Utese azajya he? Ndamubwira azajya Icyangugu ariko azagaruka ku cyumweru nimugoroba. Umukire uti ok, nta kibazo niwe ubizi ko atazaba hari, reka tuzahurire mu rugo, nibyo byiza. Nuko gahunda twayesitaye. Ndamubwira tuzaze rwose mu rugo, undaze nta kibazo, nuko twabipanze. Ariko ubwo umugabo wanjye tuzi gahunda uko imeze. Ibyo byose nabibwiye umugabo wanjye mwereka mesaje, umugabo wanjye arambwira uti rero wa mugore we uzirinde. Uyu mugabo aryamana n'abagore benshi, uzirinde nimujya kuryamana ku buryo atazagira ibirwara kwanduza, muzakoreshe prudence ku buryo njye nzaza muri kubikora. Nuko twabyanzuye. Bwakeye mu gitondo umukire nyandikira uti gahunda urayibuka? Ndamubwira uti ndayibuka. Utese ubundi niwe umugabo wawe yagiye waretse nkaza nonaha? Rwari nka saa mbiri? Ndavuga uti hoya, byibuze uze saa yine gutyo saa tanu utoke sawa. Bigeze saa yine umukire arambwiye uti ngiye muri dushe, ubwo ndavayo mpita mfata imodoka nze. Uwo mwanya nahise mbwira umugabo wanjye uti genda jya mu kabari, wowe umugabo akihagera ndagusinyara, dutangira gukuramo imyenda ntugire ngo usinyare ku buryo nawe ubariranye ku buryo urasanga twambaye ubusa. Umugabo gahunda twarayemeranyije, ubundi aragenda. Abagiye mu kabari, urumva? Bosi we ubwo arahaguruka araza saa tanu mu kadomo yari ahageze, anzaniye champagne ya non alcool nziza kuko ntabwo yari azi niba nywa inzoga cyangwa ntazinywa. Umugabo yari ahageze w'umukire. Amaze kuhagera turaganira, tuganira ibintu bikeya, gahunda ko ari ukuryamana nta bindi bintu byari biri bozemo. Tumaje kuganira umugabo arambwira uti gusa ntabwo ngiye njya nkoresha prudence. Numva ngize amakenga kubera yuko umugabo wanjye yari yambwiye yuko uyu mugabo aryamana n'abagore benshi. Ndangije ndamubwira se turaryamanira aho kuko ntakwizeye? Arambwira uti ariko hano ngenda na test, ndagupima nawe umpime, nitubona nta kibazo turunguraniraho. Ubwo kwari ukwipima nyine sida yonyine, ibindi byose ntabwo nari nzi ngo bihagaze bite. Ndavuga uti reka twipime sida, wenda hari izindi ndwara zose zaza umuntu yazifuza nta bindi birenze. Twaripimye mbona umugabo ni mutaraga, nanjye nta kibazo. Uwo mwanya umugabo twatangiye gusomana. Urumva? Tutangiye gusomana, ndavuga uti reka tube turi gusangira n'iyi champagne, nsuka mu turahure. Tutangira gusomana tuganira, umugabo utangira kunkorakora, urumva nanjye nyine yasanze nsa neza niyitayeho, iyo wana ndi gushayininga. Noneho uwo mwanya mbonye ko umugabo atangiye gushyuka nyine ashaka ko duhita turongorana nta bintu byinshi, nahise nandikira umugabo wanjye uti nonaha wa mugabo yahageze tugiye kubikora, ndagira ngo uze nibura aribwo akishyiramo kuko ntabwo numvaga nshaka kurongorwa n'uwo mugabo.
Ndabizi ibintu by'uburaya ntabwo ari ibintu byanjye. Kuryamana n'umuntu ntakunda ntabwo mba mbyiyumvamo, ntabwo nyine mba numva ari ibintu byanjye. Umugabo namwandikiye mesaje utigereranya nko mu minota 20 uhita uhaguruka. Umugabo arambwira mpita mbona nanyandikiye toke hanze nyibare uhereye nonaha, byihutishe ku buryo nsanga muri kubikora. Ndagenda umuryango wo mu gikari ndawufungura kugira ngo umugabo wanjye naza ace mu gikari azahita atugwaho. Nuko bose turatangira turasomana, umugabo aransoma pe, aransoma agira atya, atangira kunyambura imyenda ankuramo. Abaje kunyambura imyenda, uwo mwanya arambwira ati se turaryamanira hano muri salo? Nahise mubwira ati tujye mu cyumba. Ubwo yaje azi ko gahunda ari ukurara, twaragiye tujya mu cyumba. Tugeze mu cyumba turabanza dukuramo ibintu byose, nyine irumva yaranyambuye. Turi mu cyumba cy'umugabo wanjye rwose, yaranyambuye. Amaze kunyambura nsigarana agakariso, nambaye agakariso k'agasitiringi kabisa. Arangije arambwira uti iyo kariso ndayikunda, uti ntuyikuremo ndakurongora yambaye. Uwo mwanya umugabo nawe akuyemo imyenda afite uruda rugeze hano. Tumajije kwambura twaratangiye nyine turakarisanya, ntangira kujya mukora ku pipi nyine nawe akankura ku mabere. Urabizi nyine ibintu byo gutegurana bisanzwe. Arantegura nanjye ndamutegura. Umugabo agira atya arambwira uti ariko ngomba kugusisa, uti wayakura nayo ikariso ayinkuramo. Umva arandigata nyine mu bintu, mbese turakarisanya pe, nanjye ndamukarisa. Mbona afite n'igitsina gitoya nyine pe, raporo n'icy'umugabo wanjye. Ariko nyine nkumva nta santima pe, urabizi uri kumwe n'umuntu udakunda, ampresi uzi ibintu uri gukora ko ari n'icyaha mugiye kumwisikuruka. Ubwo naragiye mukuramo nkapfa kwihangana nyine nkapfa kubikora, ariko bitandimo ndamukarisa nawe arankarisa, njye rwose no gushyukwa biragorana. Nyuma cyose atangiye kunsesa nibwo numvishe bitangiye kuza gake gake, ntangira kujya muri moto. Nuko byarangiye umugabo ayishyizemo na rwa rudarwe. Ariko sha umva ko bavuga umugabo nubwo abyibushye, sha inda arayifata gutya akayegura akayikwegekaho ikamuha umwanya agakora ibyo akora kandi neza. Ariko ibintu byo kuvuga ngo urashaka kuyireba ngo yinjira nk'isohoka ntabwo wayibona, kuko inda nyine iba yatangiriye. Umugabo yaratangiye arayimba, arayimba iminota 10 irashira, umugabo wanjye kataza veni irashira. Nategereje umugabo akwaza ndaheba, umukire yaranyirongoreye. Mbonye umugabo atinze ndavuga utero reka nshyire umutima amubwa ahari, arabaza umukire yarandongoye. Marise nageze aho ndaryoherwa, ibintu biraryoha, materi iragenda iratoha, nyine nawe urabizi umugore wizihiwe ewana bigenda neza. Ubwo umukire yabikoze neza rwose, turi kubita nk'isaha. Mbonye isaha ishize umugabo ataraza byaranshanze. Fone nari nayisize hehe? Muri salo. Ibyo nagombaga gukora nari nabikoze. Umukire twaragiye turaryamana ituri bituru. Umva kera kabaye twaje kurangiza twese, ariko urumva ndatunguwe pe. Mani yabinkuriye neza, umve mbona arangije inshuro izi ngizi eshatu. Ntavuga se uyu mugabo akoresha irihe banga? Nyine Imana kurongora neza, kubwira utugambo twiza, kubwira ngo useka neza, mbese ntabwo yaje nta minota ingahe yashira atavuze. Agusomagura akagira utya akayikuramo, akaba aragiye asomye ku bintu akayisubizamo, mbese nta n'isesemagira. Niba ari ukubera ukuntu abonye ari ibintu bye abikora bikunze anabyitayeho, naramwishimiye. Ibyo birangiye yarambwiye ati sheri rero amafaranga yawe nayakuzaniye kashi, ari mu gikapu twasize ari muri saro. Arangije abayiryamiye yahise asinzira, nawe urabizi abantu babyibushye uburyo baguha agacuho, yahise asinzira. Njye ubwo ndahangayitse ndi kwibaza impamvu umugabo wanjye ataraza. Wibuke telefoni twashyize yari mu cyumba iri gufata amashusho, ariko ihishe ku buryo atabibona uwo mugabo. Ubwo ibyo birangiye narahagurutse njya muri saro, ndavuga ntatuje njya muri saro mfata telefoni, mbona umugabo yampamaga inshuro nyinshi yambuze. Gusa ku rundi ruhande nkumva nabwira uyu mukire akabyuka akigendera, numvaga ntashaka ko tumukorera ibyo bintu byo kumutoteza ngo aduhe amafaranga, kuko numvaga namwishimiye, nari nabonye ari umwana mwiza ufite umutima mwiza, ikindi yandongoye neza, numvaga ntashaka yuko tumukorera ibyo bintu. Nafashe telefone ndahamagara,
nahamagaye umugabo wanjye numva nyine ntabwo ari kubona uko amvugisha, ariko nyuma nyine yarayifashe ariko ntavuge, kajya numva ubwiduru z'abantu benshi. Nyuma nibwo yahise amvugisha ariko urumva ari kuvuga yihishe, arambwira ati sheri uti ntago nabonye uko nza narwanye, nyine hari umuntu wamenyeho inzoga turaserera turwanye biba birebire birangira badufunze, nonaha bari kudutwara ntago baranyaka telefone ariko bari kudutwara, nabuze uko nza utari ko wihangana ukore diri wowe mu buryo bwawe. Numvise umugabo wanjye bamufunze nanone ndahangayika nyine numva birambabaje, numva sinzi mu bintu bimbayeho. Nuko nagumye aho muri salo ntekereza utuntu twinshi, cyahoze mfata cya gikapu ndebamo amafaranga mbona ko karimo miliyoni ebyiri, ndayafata nyabika muri tiriwari yo mu cyumba cyanjye aho tubika amafaranga. Ubwo nyira aho ubwo najya kubona ubwo navuye kubika aya mafaranga, wa mukire akiryamiye we yari yaguye agacuho, ndagaruka nicara mu ntebe. Hashize akanya wa mukire nibwo yaje ansanga muri salo, yambaye ubusa buri buri n'agapipi, harazambaza uti sheri kumubona utishimye, nari nababaye ku buryo nyina urumva wicaye kumva ngo umugabo we baramufunze ibyongeyeho yarwanye uhita wumva ko hari n'igihe hashira imyaka nk'ibiri utaramubona. Ubwo umukire yaraje andebye arabibona pe, arambwira ati kumba nawe wahindutse byagenze bite, mubwira ibimbayeho ndamubwira uti umugabo wanjye baramufunze ahantu yari ari ngo barwanye, kandi dufite ideni rya banki ritumereye nabi, benda guteza cyamunara inzu yacu, nyine umukire ndamuririra pe mubwiza ukuri. Umukire arambwira uti tuzana da, ubu ngubwo wambonye twabaye inshuti, ibibazo byawe byakemutse, ute se mwasigaye mangahe? Ndayamubwira arambwira uti oke ndumva ari menshi ariko njye nzagufasha, nonaha kandi ngiye kuguha andi mafaranga ugende ubahe nawe bagabanyije akarinde gushakira andi mafaranga, nzagufasha n'umugabo wawe naba adahari. Mvuge ngo umukire yanyongeye andi mafaranga, Marise bimbaza ngo nangaye kuko sinya kubwira, ariko icyo gihe iki ibintu byarangiye nyine umukire ampaye amafaranga yanyongera andi mafaranga, amaze kuyanyongera umve ngo twarirwanye ndamutekera ararya cyane ko numvishe ko umugabo adahari, turararana umugabo umukire yongeye kundongora bukeye bwaho, yarambwiye uti niko nteye iyo ndangije mara igihe kinini ntarongera kubishaka, ariko imyi bituruye noneho ndabikoze mwishimiye kuko yari yampaye amafaranga. Nuko twararyamanye birarangira, igitondo umukire abyuka agenda, nanjye ikintu cyabaye ku wa mbere umugabo wanjye bari bataramurekura nabyutse njya kuri banki ntanga amafaranga, mbona cyamunara babaye bayigije inyuma. Hashize icyumweru wa mukire twarongeye turahura turongera turaryamana, Marise twakomeje kuryamana, umukire twaryamanye inshuro eshanu, ni kubwira muri izo nshuro eshanu nari maze kwishyura banki amafaranga yose, umukire yampagaba urwo twahuye urwo twahuye akambaza asigaye inshuro eshanu nari maze kwishyura banki amafaranga yarasigaye yose, ndavuga uti nibura ikintu ndagikoze umugabo wanjye naza azishima. Nuko ibyo birarangira ibya cyamunara bivaho, ariko umukire dukomeza kuryamana, ninkubwira ngo naragiye ndamukunda hahandi, numvaga nyine ko byagenda kose nta minsi itatu igomba gushira tutaryamanye, naragiye mwiyumvamo ku rwego utabasha kumva, nawe ageze aharambwira si wa mugore we ko nsigaye nkukunda cyane, ni koko ibi bintu nzabyitwaramo nte, ubundi waretse tukibanira, niburiya mugabo wawe mutarabyarana waretse tukibanira ukambera umugore ko nta mugore mfite, numva rwose pe nahita mbyemera, ariko ndamubwira uti uretse ibyo tuzabyigaho umugabo wanjye nafungurwa, udufaranga tundiro nari nsigaranye naragiye ndadiringa, umugabo wanjye baramurekura arataha. Umugabo aje mubwira uko byagenze, mubwira n'uburyo naryamanye n'uriya mugabo inshuro nyinshi, akanyishyurira umugabo arishima arambwira uti nta cyiza nko kugira umugore mwiza wowe wizigamiye, birarangira. Iryo joro umugabo wanjye bamufungura yaje akumbuye nimugoroba tujya gukora ibintu, nyirumva yaje ashaka ibintu nimugoroba tugiye kuryamana bikora, numva bibishye numva nakimwishimiye hahandi rwose twabikoze numva bibishye, umugabo wanjye nawe akambaza ikibazo mfite
Ese ko mbona utari kwenjoyinga byagenze bite? Habura icyo musobanurira, ariko mu by'ukuri umutima wabaga wibereye he kuri wa mukire. Byageze aho noneho ntangira kujya umugabo asigaye ansaba ko turyamana, nkumva ari kumbangamira, nkumva simbishaka, nkumva ntibindimo, nkumva nyine ewa nta munezero wabyo. Iyo uryamanye n'umuntu utamukunda n'undi ntabwo bikuryohera, bimeze nk'ari kuguhohotera cyangwa se ari nko kugufata ku ngufu. Nuko nari nsigaye mbyumva, kandi naryamana na wa mukire nkumva nta rugo bibaho. Nageze aho rero ndavuga uti uru rugo rero ntabona n'ubundi umugabo wanjye ntakimukunda, n'ubundi burya tujya kuryamana ari we ubinsabye, ikindi yampatirije, nawe ubwe asigaye abibona ko ntakimukunda. Ese mubwize ukuri ko ntakimukunda ntandukane nawe, kuko uriya mukire pese no kuvuga ngo namukundiye amafaranga, ibintu bye byose uburyo abikora narabikunze. Kandi ngo uya mbere ngo agifite umugore, umugore we atarapfa yari umugabo mwiza udacinye mu mugore we, ngo ibyo gusambana byaje nyuma umugore amaze gupfa. Rero nsigaye numva njyewe ku giti cyanjye aho kugira mbane n'umugabo ntamukunda turyajyanya, noneho kuva biriya bintu byanabaho nyine nsigaye ntekereza nkumva n'ubundi ntagahunda. N'ikindi gihe nitugira ikibazo cy'ubukene azansaba kongera kwicuruza kubera ijambo yavuze gusa ngo gushaka umugore mwiza ngo wawiteganyirije. Numvishe n'ikindi gihe bishobora kuzabaho. Hari igihe mbitekereza nyine nkavuga tundura mugabo buriya arankunda, umugabo tugira ikibazo cy'ubukene agahita yumva ko nta yindi nzira ari uko njya gusambana, bigatuma numva nakisangira umugabo w'umukire. Niyo mpamvu navuze utika nze nkugishe inama umbwire icyo nakora, kuko uriya mugabo wanjye sinkimukunda pe. No kuryamana nawe banumva ari uguhatiriza, banumva bibishye, banumva nta santima, nsigaye numva nyine bitaryoshye kubera ko ntakimwiyumvamo. Ese mbigenze nikomeze mpatirize buriya nzongera mwiyumvemo, cyangwa nisangire uriya mugabo ndi gukunda, ko nawe ubwe yanyisabiye yuko twabana niba ntarabyarana n'uriya mugabo?